So guys, ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza rero ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Papa, iyi ngiyi akaba ari Umwami w'Umwana Official. Of course, njye nkaba ndi Umwami Muto, cyangwa se unyite musaza wabo Simba. So guys, ubwo nari ndimo nikatisha muri ino mihanda, nibwo naje kubona injyana nshyashya itari isanzwe imenyerewe ahangaha mu Rwanda. Papa wanjye, ni ukuvuga ngo Country Record rero niyo yafashe umwanzuro wo guhimba indi njyana, ariko ngo Bruce Melody yatsinze. Bruce Melody yatsinze, ariko yakinaga niyihera kuki nigeze mbyitaho. Gusa ikintu nabonye cyo ni uko hari harimo umuntu witwa Rocky Juno na umuntu Esther Mbonye, ka kaniga ko kagufi ka Kirikou Akili.